Banyarwanda banyarwanda kazi mu ntangiriro zo ku kwezi kwa gatatu mwaka w'ibihumbi bibiri makumyabiri na rimwe umukuru w'igihugu cyacu Perezida Paul Kagame yakiriye umushoramari wavukiye mu Burusi ariko ufite ubwenegihugu bw'Abongereza EBDF baganiraga cyane ku bijyanye n'ukubungabunga ibidukikije ariko muri icyo kiganiro nk'uko cyatangajwe nuho mushoramari mu kinyamakuru The Independent yagarutse ku kibazo gikomereye umuryango nyarwanda ujyanye n'ubwicanyi bukomeye bwabaye mu gihugu cyacu Perezida Repubulika yasobanuye genocide yakorewe abatutsi ariko bwa mbere mu mateka y'igihugu cyacu nyuma y'imyaka myinshi umukuru w'igihugu cyacu yanavuze ko anahamya ko hari ubwicanyi bwahitanye abahutu benshi nubwo batishwe bazira uko barimwe ariko yemeje ko bapfuye kandi bagapfa ari benshi iyo ni intambwe ikomeye muri politiki ya Perezida Kagame n'ishyaka ryari ku butegetsi bateye ntekereza itujyana mu bwiyunge nyakuri iyo ntambwe twayishimye nubwo harumvaga ngo ko tutagomba kwishima ariko ndagira ngo nibutse ko nta yari ihari kandi nkunze kuvuga ngo ikiza tujye tugishima ikibi tukigaye iyo ntambwe yateye rero twebwe abakora politiki imbere mu gihugu twasanze kugira ngo igere aho igomba kugera ariko hari izindi ntambwe zigomba guterwa intambwe ikurikiraho twasanzwe igomba guterwa nuko imibiri yabo bishwe ikiri ku gasozi hirya no hino yashyingurwa ndibuka ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi higera mu Rwanda abaturage bo mu gace Kandera ndetse no mu gace ka Jabana ndavuga utwo duce tubiri gusa banjyanyeyo banyereka ahari imibiri y'abavandimwe y'inshuti zabo bishwe ikabikira bitarashyingurwa igihe nari mwibazwa muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi umugenzacyaha iyo nkuru naremubwiye namubwiye nti biragoye ko abanyarwanda biciwe abo bantu babo bakaba bari iruhande rwabo badashobora kubashyingura bashobora kumva disikuru y'ubumwe n'ubwiyunge ivugwa icyo gihe nabwo nabazwaga ko kuba naravuze ko hari abahutu nabo bishwe kandi n'ibyabo nabyo igihe cyari kigeze cyo kubyavugwaho niyo mpamvu twe twashimye umukuru w'igihugu ko yasanze ibyo bintu bitagomba gukomeza gucecekwa agahitamo kubivuga kugira ngo adufashe abanyarwanda gutera intambwe yindigana mu bwiyunge indi ntambwe ya kabiri ya gatatu tubona ikwiriye guterwa nuko hashyirwaho umunsi ngarukamwaka wo kwibuka abo bahutu bishwe aha ndagira ngo bisobanuke neza ntabwo gushyiraho umunsi wo kwibuka abahutu bishwe bikuraho cyangwa bibangamira imihango isanzwe dusanzwe dukora buri mwaka twibuka genocide yakorewe abatutsi si ukubikuraho si ukubisimbura ahubwo no kugira ngo abanyarwanda twese dutere iyo ntambwe buri wese igikomereke abonerwa umuti wo kucyomora intambwe ikurikiyeho ni yuko abakoze ubwo bwicanyi bwakorewe abahutu bashishikarizwa gusaba imbabazi aha ndagira ngo nkoreshe ijambo nyakwigendera Padre Robert yakundaga kuvuga iyo atangaga inyigisho mu bwiyunge nubwo yavugaga icyo gihe avuga gusa kubirebana na genocide yakorewe abatutsi ariko ni imvugo umuntu yavuga ko yajya hose avuga ati abanyarwanda imitima yacu irafunze kubera iyo genocide yakorewe abatutsi irafunze kubera ubwo bwicanyi bwakorewe abahutu avuga ati nimufungure imitima gufungura imitima mutanga imbabazi ndetse ko yabyigishaga nk'umuntu wihaye Imana wigisha ijambo ry'Imana yaravugaga ati na Kristo ku musaraba yabanje gutanga imbabazi bataranazimusaba nk'uko ari Obardi ari Kizito Mihigo bose Imana yarabahamagaye ariko badusubiye ubutumwa bwiza bwo gufungura imitima yacu tugatanga imbabazi tukamenya gusaba imbabazi no gutanga imbabazi niyo mpamvu dusanga iyo ntambwe nayo ikwiriye guterwa
indi ntambwe ikwiriye guterwa nuko dusanga ko komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ikwiriye guhindurirwa inyito ndetse igahindurirwa n'uburyo bwo gukora komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge twebwe dusanga ubikwiriye kwitwa komisiyo y'ukuri ubumwe n'ubwiyunge ntabwo dushobora kugera ku bwiyunge tutubakiye kukuri uko kuri kugira ngo tuzashobore kukugeraho nkunze gufata urugero rwa komisiyo yo muri Afrika du Sud komisiyo yafashije abirabura n'abazungu bafashe imyaka n'imyaka bicana hagati yabo ariko nyuma bakaza gushyiraho komisiyo yagiye bakubita icyuhagiro ibatera icyuhagiro mu Kinyarwanda mu muco wacu wa Kinyarwanda nubwo twagiye mu muco wa Gikristo ariko abantu cyari bagiterekera hari ikintu bitaga ngo gukubita icyuhagiro kukweza umuntu ariko no muco wa Gikristo urimo kubemera Imana kweza umuntu mukanye nari mvuze ibyo gusaba imbabazi ariko nibyo byo gukubitana icyuhagiro nsanga ntandi byakorwa muri iyo komisiyo twakwita komisiyo y'ukuri ubumwe n'ubwiyunge ariho abanyarwanda bakwiriye guhurira hanyuma uwakoze amahano akabisabira imbabazi ndetse n'abakoze genocide wende uyu munsi batarabikora bakabisabira imbabazi abakoze ubwo bwicanyi bwibasiye abahutu bakabisabira imbabazi kandi n'abandi bakitegura gufungura umutima bagatanga imbabazi kugira ngo abanyarwanda dutere intambwe hano ituganisha aheza twe abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda bari imbere hano mu gihugu dusanga iyo ntambwe Perezida wa Repubulika yateye n'ishyaka ryari ku butegetsi bakomeje bakayitera bagafasha abanyarwanda twese kugera ku bwiyunge abanyarwanda twese tugafatanyiriza hamwe urwo rugendo rwo kugera ku bwiyunge bushingiye kukuri twe turasanga ari bwo buryo bwiza bwo gutanga amahoro arambye muri icyo gihugu cyacu turasanga ari bwo buryo bwiza bwo kubaka hamwe nk'abanyarwanda iterambere rambye mu gihugu cyacu turasanga ari bwo buryo bwiza bwo gusigasira ibyagezweho dutegura ejo hazaza heza h'igihugu cyacu mbona bidakwiriye ko abanyarwanda dufite abanyarwanda bafite igikomere cyo muri 59 abafite igikomere cyo muri 73 bafite ibikomere byo kuva mu myaka hagati ya 1993 cyangwa n'abafite no muri iyo myaka nyuma yayo kugeza uyu munsi sanga igihe kigeze cyuko twakumva ko ayo mateka ashaririye ya buri munyarwanda ku giti cye dukwiriye kuyahuriza hamwe nk'abanyarwanda dusangiye igihugu tukavuga tuti giye kirageze cyane twabakuru duhari tukavuga tuti giye kirageze cyuko dusigira urubyiruko urwanda twakubuye urwanda rutakirimo inzika urwanda rutakirimo inzangano urwanda rw'abanyarwanda bashyize hamwe kugira ngo twubake igihugu cyacu tugiteze imbere ubu naho isigeze buri gihugu uyu munsi cyaharanira kwiteza imbere twagize icyorezo cya coronavirus cyashegesha ubukungu bw'igihugu ibihugu byose birisuganya ngo byiteze imbere natwe abanyarwanda byari bikwiriye ko dukubura inzika n'inzangano mu mitima yacu ko twiyunga tugakorera hamwe tugateza imbere urwatubyaye ndahamagara buri munyarwanda wese kwitabira no kwitanga gukoresha imbaraga z'umutima dufite kugira ngo dushobore kubabarirana dushobore gutera intambwe itujyana mu nzira nziza mukubaka u Rwanda buri munyarwanda wese yisanzuramo akarubamo nta nkomyi mukubaka u Rwanda igihugu kigendera ku mategeko mukubaka u Rwanda aho nta muntu wongera kuvutswa uburenganzira bwe kubera ukwasa ukwareshya cyangwa ibitekerezo bye twese hamwe nk'abanyarwanda nitwubaka u Rwanda rwiza ndarangiza kuri amagambo nkunda gutira Martin Luther King yavuga ati ni mureke twige kubana nk'abavandimwe nibitaba ibyo tuzapfa dushire nk'ibibura bwenge twese hamwe nidushyire hamwe twubake u Rwanda rwatubyaye murakoze.